umuntu ushinzwe kukugenera ibikubaho imiterere imemerere ndetse n'imigenzereze y'igisirikare cy'u Rwanda byose ni ibintu biri mu ibanga rikomeye cyane ushobora kumva isoko imwe n'imwe ishobora kuba ivaho ubufasha ufasha igisirikare cy'u Rwanda cyangwa se abasirikare bavuye mu bihugu bitandukanye imahanga baje guha imyitozo ingabo z'u Rwanda cyangwa se ukumva abasirikare b'u Rwanda bavuye Kanombe bagafata indege bakerekeza mu bihugu bitandukanye wenda bakerekeza China, Israel, Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'andi hatandukanye mu rwego rwo kugira ngo bipovinge cyangwa se bazamure urwego rw'ubwirinzi rw'igisirikare cy'u Rwanda ariko igihe uzumva inkuru zivuga ngo igihugu runaka cy'igihangange gihagaritse inkunga cyaherezaga abasirikare b'u Rwanda cyangwa se gikubye cyangwa se kigabanyije ubufasha cyerekezaga mu gisirikare cy'u Rwanda uzahita utekereza ibintu bibiri byaba bigenze gute amasezerano se wenda yabarangiye cyangwa se ndo ku rwego rwa kabiri aka kanya biroroshye guhita upima kumenya neza niba icyo gihugu cyaba cyatangiye kugirana imikoranire na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko kandi nanone bizoroha cyane kugaragariza Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yuko ibihugu byinshi biri kuyikunda yuko iri kwibere yuko ari igihugu kiri gushyira ibintu mu buryo ndetse gikwiriye ubufasha ubwo aribwo bwose ubufasha bwa gisirikari wumve izindi raporo zivuga yuko abasirikare b'u Rwanda buri gihe baca ku mupaka uhuza u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakinjira bagiye gufasha igisirikare cya M23 kubangamira ndetse no kubuza umutekano abasirikare ba Kongo ndetse no mu burasirazuba bwa kino gihugu hari amakuru agiye hanze aya makuru umuntu wese unaze wakajisho ahise avuga ati ubwo nuko nyine Amerika igiye muri Kongo iteye umugongo igihugu cy'u Rwanda igiye gutererana igisirikare cy'u Rwanda n'amakuru afite inkuru ivuga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zagabanyije inkunga zashyiraga mu gisirikare cy'u Rwanda abandi bati aya makuru ntabwo ari buze kubabaza Paul Kagame naka na gato ni ibintu aho yiteguye yuko kumva yuko inkunga yavaga hanze mu bihugu bitandukanye yahagarikwa ariko akavuga yuko cyangwa se agashimangira yuko kera na kare rwose kukuba umuntu yaguye inkunga ariko akakubwira ngo ca hakora ibikubera nagufashije ibingibi bitazakomeza guhangayikisha u Rwanda ngo kumve yuko igikuba cyacitse rero niyo mpamvu buri wese yabonaga yuko aya makuru atari amakuru agiye gutera ubwoba perezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame ibi arasa nkaho yabyiteguye kuva na kera na kare rwose avuga yuko ibijyanye no gutanga imfashanyo zingizi zishobora kuza ariko zitanaje igihugu gishobora kubaho ni nkaho bivuze yuko igisirikare nacyo gishobora kubaho ibi rero byo kuvuga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagabanyije inkunga boherezaga mu gisirikare cy'u Rwanda ngo nta gikuba cyacitse ariko byavuzwe tugiye kwinjiramo akantu ku kandi turebe bihuye hehe na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo dore yuko ibihugu byinshi by'umwihariko ibihugu by'ibifi binini biri kwerekeza amaso yabyo ku butaka bwa Kongo benshi bati narundi rukundo ni ukugira ngo bisaruye uyu mutungo uri mu butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ku rundi ruhande hari abasirikari bo mu gihugu cy'Iburayi kandi nacyo gikomeye bagiye gutuza abasirikari bayingayinga 2007 ba FARDC gutoza abasirikari ba FARDC bivuze yuko biri muri gahunda y'Ikinshasa yo kuzamura ubushobozi bw'igisirikare cya Kongo uri muri gahunda yo kugira ngo bahangane n'inyeshyamba zakomeje kubajujubya ubabajije inyeshyamba zibamereye nabi bahita bavuga M23 nyamara bakibagiza amabondo icumitse neza mu marembo y'Ikinshasa hafi ya perezidansi ihora irekereje igira ngo irebe aho yacira mu cyo abasirikari ba FARDC yiruhe rwagati mu gihe w'Ikinshasa ibi yakora ibara mu gihe ibi byaba bikundiye amaso yabo yose bashyize kuri M23 n'igisirikare cy'u Rwanda none se bivuze iki iki gihugu cyo ku mugabane w'Uburayi kandi gikomeye rwose kigiye gufasha abasirikare basega 2007 ba Kongo byo byaba bisobanuye iki ariko si bose kuba ari kurwanira ku butaka bwa Kongo bagaragaza urukundo no kuyifasha cyangwa se guhiterenga mu bitugu tuvuge yuko kuko ari urukundo kuyifasha kwikiza umwanzi se ese hari igihugu cy'Uburayi gishobora guhirahira cyangwa se n'izi Leta Zunze Ubumwe za Amerika bagakura igisa n'intambara ku gihugu cy'u Rwanda babwira Kongo yuko bari kuyifasha icyakora ntekereza yuko buri wese ku Rwanda rwe ari yizi yuko gushuza iyi ntambara ishobora kubyara akaga gakomeye cyane muri Afurika y'Iburasirazuba ngaho nyemerera gato dukurura agatebe turebe ibingibi uko byaba byagenze ndabashuje ariko kandi ndabashimiye cyane izina ryacu turacyitwa Kigali Line gahunda ni ya yindi ni ugukomeza kubategurira ibyo mutekereza yuko bitari bihari muri aka kanya mukabyumva nyumva nkumve byanaba ngombwa imbona nkubone bice ku murongo wa Kigali Line nyoze kandi inkunga yanyu iracyakenewe ndetse n'ubwitange mugira kukomeza gukurikira ibyo tubategurira nabwo burakomeye cyane reka duhere aha ngaha Leta Zunze Ubumwe za Amerika
zashyize u Rwanda ku rutonde rw'ibihugu bikoresha abana mu gisirikare. Ibyatumye rero zigabanya ubufatanye mu bya gisirikare ibihugu byombi bisanzwe bifitanye cyangwa se ubana mu bijyanye na gisirikare ngo waba wahise usa n'udindira cyangwa se usubira inyuma gato kubera iriya mpamvu. U Rwanda rwabaye igihugu cya 19 gishyizwe kuri ruriya rutonde ruzwi nka CSPA. Ni urutonde Amerika ikora ishingiye ku iteka rigamije gukumira ikoreshwa ry'abana mu gisirikare. U Rwanda rurashinjwa gukoresha abana bato cyane binjira mu gisirikare cyangwa se bari mu kazi ka gisirikare. Umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yabwiye RFI yuko ruriya rutonde rwirabura u Rwanda rwashyizweho mu rwego rwo kwaka ibisobanuro ibihugu ngo bafite amakuru yizewe yerekeranye n'uko bikoresha abasirikare b'abana cyane kandi ngo bakaba baba mu ngabo za guverinoma zabo cyangwa se za bino bihugu cyangwa se imitwe yitwaje intwaro biba bitira inkunga mu bihe bitandukanye. Uyu nguyu kandi yavuze yuko muri iki cyiciro cyo guha ubufasha imitwe yitwaje intwaro ariko u Rwanda rubarizwa bijyanye n'ibirego rushinjwa byo gufasha umutwe wa M23. Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakomeje kwanduza cyangwa se kwangiza isura y'u Rwanda ku nkuta zitandukanye cyangwa se ku mabaruwa atandukanye aba yanditseho u Rwanda bavuga yuko ngo bafashe umutwe wa M23 acungiye ibintu hafi ahangaha bati ibi ngibi ni urwitwazo rwo kugira ngo babashe kwinjira muri Congo bajye kwicukurira amabuye y'agaciro. Uyu nguyu arakomeza agira ati ingabo z'u Rwanda zahaye ubufasha umutwe wa M23 umutwe witwaje intwaro usanzwe winjiza ndetse ukanakoresha abana mu gisirikare ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. U Rwanda rumaze igihe ruhakana guha ubufasha uriye mutwe witwaje intwaro nubwo ibirego rushinjwa na Leta ya Congo byanashimangiwe na raporo y'impuguke z'umuryango w'abibumbye UN. Congo Kinshasa nayo iri mu bihugu biri kuri ruriya rutonde rwa CSPA ariko kandi bikavuga yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo rwose birinze gushyira u Rwanda mu gatebo kamwe na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Amerika irashinja u Rwanda gukoresha cyangwa se gufasha umutwe winjiza abana mu gisirikare ariko na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ikabirimo. Ariko rwose ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo bashobora guhirahira ngo bahane iki gihugu cyangwa se imbehe bariraho cyangwa se isoko bicukuriraho ubutunzi bazi ubwenge n'abazi gusesengura neza ibya politike bahita babona impamvu nyamukuru Leta Zunze Ubumwe za Amerika batari gukora ikosa ryo gushyira Kinshasa kuri ruriya rutonde cyangwa se kumvikanisha yuko nayo ngo bagiye kuyiha ibihano. Perezida Félix Antoine Tshisekedi ubwo yagezaga ijambo ku nteko rusange ya 78 y'umuryango w'abibumbye iri kubera New York yashimiye kiriya cyemezo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yafashe nk'ibihano bikomeye cyane ku gihugu cy'u Rwanda aha yakomye amashyi rwose niko kuvuga ati nimushaka agace muzaze nk'abahe. Anahamagarira kandi Loni n'ibindi bihugu gutera ikirenge mu cyazo kugira ngo bashegeze u Rwanda cyangwa se u Rwanda rusubire hasi rwose mu ngeri zitandukanye. Antoine Tshisekedi ati abanyamuryango bakwiriye gushyira imbaraga mu rugamba rwo kurwanya umuco wo kudahana mu byo bakora bijyanye n'imiyoborere. Ni muri uru rwego guverinoma ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ishimira cyane ibihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika zimaze gufatira u Rwanda kubera yuko rushyigikiye umutwe w'iterabwoba wa M23 ndetse no kuba bamwe mu bayobozi bakuru barwo baragize uruhare mu bikorwa by'ubugizi bwa nabi muri Congo cyangwa ku butaka bwa Congo. Mibare y'ishami ry'umuryango w'abibumbye gita ku bana UNICEF yerekana igiko byibura abana bagira ku 17,500 bo muri Congo Kinshasa binjijwe mu mitwe yitwaje intwaro by'umwihariko ikorera muri Kivu zombi ubwo ni Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo ndetse n'intara ya Ituri. Bihano rero Amerika yafatiye u Rwanda birimo kugabanya ubufasha yahaga igisirikare cyarwo ndetse no guhagarika kugurishaho intwaro wereye ku itariki ya mbere ukwakira n'uyu mwaka turimo cyangwa se n'uyu mwaka turi kugenda tugana ku musozo. Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bongiye kubura umubano ndetse bashimiwe cyane kubw'ibyo ngo baba bakoreye u Rwanda byo guhagarika cyangwa se kugabanya inkunga yigega mu gisirikare cy'u Rwanda. Ariko si ibingibi tuvuge yuko ari ikintu gikomeye ibyo bivuze ku gisirikare cy'u Rwanda urabitekereza gute cyangwa se uyu mu busesenguzi bwawe ni gute ubyumva? Byanga byakunda hari icyo bivuze. Ngaho nyimerere gato duhite duhindukiza indege yacu tuyerekeze mu Bubiligi bari kuvuga yuko bagiye gufasha 2007 by'abasirikare ba FARDC bakagira imyitozo karaha butaka cyangwa se bakaba abasirikare bari ku rwego rwo hejuru abasirikare babasha gucingira mu ishyamba abasirikare babasha kugaba ibitero mu buryo umwe cyangwa ubundi. Abumvise ibingibi batari ko subu ngubu ntabwo byaba ari ugutangatanga u Rwanda ariko se munatekereza yuko ibingibi bikorwa u Rwanda narwo rwicariye ruri gusoma aya makuru rwifashe mu mifuka? Reka dutekereze yuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika agakanya amaso yabo yose yaba ari i Kinshasa munatekereza abashinwa n'abarusiya bo baba bari he? Yego
nabo bari Kinshasa kubera yuko hari umutungo udafitwe n'ikindi gihugu cyaricyo cyose ku isi. None se tuvuge yuko ibihugu byari bidafite umutungo kamere ngo bigomba gutega umugongo n'ibihugu bikomeye cyane bufasha bugahagarikwa byaba ubujye mu gisirikari ndetse no mu zindi domaine zitandukanye. Ibi nta gisubizo mbifitiye, ahubwo reka turebe bigiye gukorwa guti aba basirikare n'ibandi bagiye kubafasha kuyi gahunda cyangwa se kuyi misiyo bagiye guhabwa. Ibi ngibi byemejwe na ambasaderi ku Bubiligi Kinshasa bamwita Alexander de Bilderwing ubwo ku wa gatanu ubwo yahuraga na minisitiri w'ingabo za FARDC cyangwa se Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo bamwita Jean Pierre Bemba. Uyu mudiplomati rero yavuze yuko guha imyitozo bariya basirikare biri mu rwego rw'amasezerano ya gisirikare ya Congo isanzwe ifitanye n'igihugu cy'u Bubiligi, igihugu cyanigeze kuyikoroneza mu myaka yatambutse. Ariko kandi ku rundi ruhande nabwo higizatangazwa igihe gutoza abasirikare bizatangirira, gusa muri gahunda yitezwe yuko izamara igihe kirekire batanga ubumenyi cyangwa se batanga ubunararibonye kuri abasirikare ba Congo ku buryo rwose bazajya binjira mu mashyamba bakabasha kurizisita cyangwa se bakamara kanya bakora urugamba n'umwanzi uwo ari wese uzaba abitambitse. Ibi bintu ariko bikozwe muri rusange tugarutse ku makuru yagiye atangazwa mu minsi yashize. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame yavuze yuko kuba batera mugongo u Rwanda amaso yabo ibitekerezo n'urukundo bakabyerekeza i Kinshasa, ibi bintu nta gitangaza n'iki na gito gishobora kuzamo. Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo cyangwa se i Kinshasa ni igihugu gifite umutungo kamere, ni igihugu gifite zahabu nyinshi mu butaka, amashyamba yabo yuzuyemo ibiti bivamo imbaho mpuzamahanga, nilibuyu, gucana makara n'ibindi bitandukanye by'umutungo kamere uri ku butaka bwa Congo. Rero ngo amahanga aje gatira kuri ubu butaka cyangwa se umubare munini w'ibihugu byifuza kwinjira ku butaka bwa Congo ngo nta rundi rukundo cyangwa se nta kintu gito kindi baba bagamije uretse kwifuza cyangwa se kugira ngo bizimbe kuri buriya butaka biborohere cyangwa se babone uburyo burenze bumwe bwo kwisarurira uriya mutungo kamere uri ku butaka bwa Congo. Ariko se koko by'umwihariko ku buryo bwa nyabwo kandi bugaragarira buri wese, ninde wo gukiza Congo? Umuturage waho se? Umusirikari wa Congo se? Amahanga se koko ari kwifuza kugaragaza urukundo kuri ubu butaka bwa Congo cyangwa se n'ibya bindi byo gukomeza kuba mpahira abana? Buri gihugu kibashije kwinjira kivuga yuko kigiye kugarura amahoro kigasarura cyagwiza ibitebo byabo cyangwa se imitiba yabo bagapakira indege bakaguruka bakisubirira iyo bavuye bakarya byazashira bakongera bakabigenza gutyo bakagaruka utoruto ubuzima bugakomeza, ubundi Congo nayo bagakomeza bakanigagurirana muri aya mashyamba. Ukeneye buvuze ubuhuka ubashije gucukura amabuye y'agaciro akayacukura akikomeza, ariko bitagizeho nyine ubuzima bukakomeza kwangirika cyangwa se bugakomeza kugenda bumera nabi. Twitwa Kigali Ranyoze, ndabashimiye cyane gukomeza gukurikira amakuru yacu yose ndetse n'ibiganiro. Andi makuru nakagaruka. Imana ikomeze kubarinda no kubishimira, turabakunda.